Nzajya nyarya noneho sha, nzajya nyarya ndagasa. Waravuze? Mfashije papa karamba ku isi. Nari ngize ngo. Papa, ndabona nunamye ngo ugire ngo ndi shyashya. Wankubita. Dorera, dorera, ukicaye gusa kutubyuka mbere ya so. Ni ngombwa se ngo papa ari ubyuka mbere y'umuntu? Hari akazi ugiyemo se? Tujya kuryama, ntabwo ubyuka mbere kandi birura ugomba kubyukamo. Dore ngaga kumwereka gusa, haricara hariya nko kugira ngo umwana muzima ukure ahantu. Papa, ngira ngo naje kuba umukozi wo muri runo rugo. Mbikwereka ko utari umukozi wawe. Oya. Jya vuba se, ugire udusuku hano ngaha. Jya vuba utudirishya uhanagure. Haguruka wigira ibintu nk'ibyo ngibyo kabisa. Ntayo byo muba mwiyigirishije. Uno munsi ndagukoresha. Gira se utangire. Kaba kigeze gusa. Zigire. Papa nyine, haguruka nikubure. Mpaguruke. Washatse hano kuburira se? Ndabanza ahangana nicaye niho hasa nabi. Sha, umaguruka y'iwanjye. Kanuma ndagukubita. Niho se njye bivuze ko nta munani mafite? Umunani no wishuwe wa mukobwa we. Nta munani hano wafite. Ngira imitima agurisha. Nta wafite Haguruka umunani. makubure. Maguruka iwanjye. Urasuzuma. Shaka kandi ukubura, shaka kandi ukubura kabisa. Gira vuba se. Se mu kanya wambwira ngo makubure, ntaho ndi bukubure. Urahagera wakubure. Urahakubura, reka nkume kanubure hano hirya. Kubura nyine vuba vuba. Mana mfashije kiriya gisaza kigapfa, nzajya nyarya noneho sha, nzajya nyarya ndagasa. Waravuze? Mfashije papa karamba ku isi. Nari ngize ngo. Kiriya gisaza cyiza kivugwaho umutwe, buriya ntawumena. Umena iki sha? Amazi. Nari ngize ngo ndakubwira. Kubangamirwa na ruriya rusaza ko. Urusaza ninde mukuru? Papa wanjye mwiza, rega ntacyo namuvugaho. Kanze nshaka mwabagiye kabisa. Urabona nararushye. Ntazanshishamo ijisho kabisa. Umusaza nanjye w'umubyeyi. Rwa rusaza ruragiye kabisa, ahantu hose noneho ni ahanjye. Ushobora kwitwa ko ari ahawe nakaguha bene wanyu. Ahawe. Usiga umuntu mu rugo, usiga utunganya ibintu ngo nawe urongera kumoka ngo ahantu nahawe ndakumutsa. Mukobwa we. Ntandeberara. None ubu muba mwishyizeho ni ubuki. Agacishamo urushyi. Papa, ndabona nunamye ngo ugire ngo ndi shyashya. Wankubita. Papa, njye ndambiwe no kuba muri uru rugo. Yewe, ugiye kuba mu rwawe. Kuba mu rwawe. Umukobwa sohoka ngendanye se. Aho uyu muhungu aravuga ngo ngwino mu bantu. Ubwo ugiye kugenda. Ndagenda nyine. Ushaka kugenda? Ndagenda. Gapfura nkuwageza ko nzaza nkajya nduwumira. Kandi umuswa. Kubwira so. Ukubwira so. Akakobwa mwigize mute. Njye nakubwiye ko ngiye kugenda. Urahagumye. Ndahaguma. Aha. Mukobwa ndakwiyama. Ninde wiyama? Ukamvugiramo. Akabantu murubahuka kwira. Byara nabi. Iyo ubireka se kubyara. Banzi uwo utari n'uwanjye kabisa. Ubundi sindi uwawe. Urandembeje wa mukobwa wagira akamutera muri besera. Byaba byiza. Wowe waguta mu mwobo. Sisha, nakubyaye cyangwa warambyaye? Narakubyaye, ntabwo wambyaye. Se umukobwa asigaye abyara se? Urancanze ahubwo sha. Uraba karita se? Ngenda ubwo bugambo bwawe bw'ubuzuka buri kunzana. Uri kubwira? Ni wowe kubwira. Ko nibyariye umukobwa akajya anyobora mu rugo rwanjye, bite byawe? Urabona bimeze bite? Ubona atari byiza mu rugo rwanjye. Rwawe, hanyuma njye si ubwanjye. Wowe uri umwana wanjye, ubu kuvuga ngo ca ngaho ukaca wirukanka n'utubuno hejuru. Turashize noneho. Wapi, nanjye nafite 8. 8 we, 8 ari ishuri baboshye, nawe wiyoshye, bite byawe ubundi? Aba bana, umuntu agiye kuza yishirira inzu hariya ukuntu 8 w'umwana, 8 w'umwana n'iriya nzu yawe nashize hariya, iriya nzu ntabwo ari iyawe. Iyanjye ngere neza ni Cesha ukuvuga ngo ni amata. iyanjye. Oya, etonde, jya wivugira, nzongera kubona ukatiramo n'utubu nzaza utsibura uba wigize, nzakubona ubundi nibwo uzamenya ko Valante ntabyaye umukobwa w'umuhungu. Ari habera ishyano. Si ubyumva se? Hari habera ishyano. Ubwo agira Niyo uzana mpamvu useka nk'injangwe. Bite byawe? Ubwo se wowe bite byawe? Genda uzane amazi yo kunywa. Umukobwa arandembeje iwanjye. Kanywera ubururu. Se ndayanywa nyamire? Nushaka kuyacisha mu mazuru. Ubwo ko nzamugenza. Akira. Ayo mazi ni ayande? Amazi nayo umusaza ushaje ugiye gupfa. Zanishwa hano se? Aka gasaza ko wumva kaba twivugisha nabi, ubundi bite byawe? Akira. Ayo mazi ni ayande? Amazi nayo umusaza ushaje ugiye gupfa. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Reka nkubwire rero amasengero. Mumu man. You be mumu, you call other people mumu. Reka mbwire, ntuzabe, reka mbwire ngenda ku It was at this moment that he knew. Ariko Kiragiye sha, nihitamo ishyira mu izina ryanjye sha. Niba ukunda ubuzima bwawe, usubize mama wawe hariya.